hanyuma n'uriya mukinnyi waje avuye ubugande urabona ko nimba atari ibindi bidasaba ko ndabona ko umuntu mwataka mwiza ushobora gufasha ikipe ya Kiyovu Sport witsinze 4-3 ni match mwifuzaga ko ibafasha iki nyuma yo gutangira phase retour urebye ni match twifuza ko yego ni ekipe mu deuxième division ariko ni ekipe kuva umwaka ushize nzi ko vision na Kiyovu byahuye biba haba hari mishyaka ridasanzwe hari umukino rero wo kunyereka abakinnyi bashyashya turimo kugenda tugerageza cyanyeretse cyo nuko harimo bamwe koko ubona ko bashobora kuba baza bagafasha ekipe ya Kiyovu ariko harimo n'abandi nyine ubona ko urwego rwabo ntaho rutaniye n'urwabo twari dufite ubwo nuko bareka bakikomereza ariko icyagaragaye cyo nuko harimo abandi ba bashobora gufasha ekipe ikindi nuko byanyeretse ko hari abandi bakinnyi banjye nsanzwe mfite nabo bashobora kuba batameze neza urumva rero ndacyafite akazi ko gukora muri iyi minsi ariko nibaza ko ubwo haje n'abandi bakinnyi bizatuma bizabashyira kuri pressure byonyine bigatuma bakora bakajya ku rwego rwo hejuru nk'uko twari tubasanzwe tubaza turose ku ntego abo mwashimye muri abo ngaho muvuga muti bo dushobora kubasigana n'abandi tukabareka bakigendera ni bande baturutse hehe mbo ngira ngo umwe wewe twari twararangije kuvugana ni uriya yitwa Karim hanyuma n'uriya mukinnyi waje avuye ubugande urabona ko nimba atari ibindi bidasaba ko ndabona ko umuntu mwataka mwiza ushobora gufasha ikipe ya Kiyovu Sport n'uyu muhungu uri gukina hagati yitwa Mustafa nawe wenda yego aracyari mutoya ariko washobora kuzaza kadufasha urebye nabo ngabo babiri gusaba nabonye bashobora kuza bagafasha ikipe ya Kiyovu Sport kandi koko nibyo twari dukeneye abataka baza bagashyira kuri Claude na Saba bakabashyira kuri kugira ngo nabo bakore cyane bazamuke ku rwego kandi abangabo ndabona bazitwara neza muri champion Mugande yitwa izina rye ntabwo ndaraza neza ariko icyo yavuye muri Vira umuhungu wanjye wankeneraga ku Kibuye wamunzaniye yari umukinnyi w'Umugande asanzwe aduha abakinnyi icyo nabonye yakinaga muri Vira ariko yakinaga muri Vira hanyuma araza ajya mu geragezwa mu bihugu by'Abarabu agezeyo agira ibyago umutoza wari wamujyanye baramwirukana ahita agaruka i Buganda agarutse i Buganda niko guhita rero bamundangira ariko nabonye ari umukinnyi mwiza ushobora kuzadufasha wamubonye ute impression yawe umunsi wa mbere Vincent ni umukinnyi mwiza ibyo yakoze turabizi gusa ikigaragara cyo nuko kondisiyo fizike iracyari hasi cyane aracyafite akazi ko gukora ariko kuri Vincent ndamwizeye kubera ko nzi ko ni umukinnyi mwiza namara kujya kuri forme ze ntabwo bizarenza ibyumweru bibiri turagerageza kumukoresha mu gitondo na nimugoroba ndibaza ko mu byumweru bibiri azaba yarangije kujya ku rwego rwiza rushimishije ariko nyiri nkindi sare ndetse na Bona ne Janvier sinzi wenda mwego mubana nabo buri munsi hari ukuntu basa nkaho badesereye basa nk'abasubira inyuma ku giti cyanyu murimo murabafasha mute kugira ngo wenda babe bazabafasha mu isiri imbere ariko Sare sinavuga ko yasubiye inyuma duheruka match duheruka gukina kuri Mukura match yakinnye iminota 90 kandi ayikina neza match y'ejo bundi kuri Etincelles yarakinnye aza gusimbura uyu munsi ntago yakinnye kubera ko twari turimo kugerageza abandi ntago navuga ko Sare Bonane we navuga ko yahuye n'akabazo k'imvune biramugora guhita rero agaruka aje yasanga Sare na Marte bahari bameze neza biramugora guhita yongera kwa kumwanya kubera ko urabona ko n'abakinnyi beza kandi bamaze kumenyerana biramusaba gukora cyane kugira ngo rero avanemo Swat Sare cyangwa Marte cy'umweru nyuma yaho munganyije na Etincelles byagaragaye ko mutishimiri ya resulta muri gukora iki cyane cyane ko mukubona n'amakipe menshi ndetse n'andi yabasanze hafi y'uwo mwanya kuburyo ashobora kugusiga sinzi uko mu indi filozofi wenda mwazanye yo kuri Espoir mu filozofi yo kuri Espoir ikipe tugiye gukina nayo uno yatangiye shampiyona phase retour nabitsindwa kandi tsindirwe wapo ikindi ari ahantu habi urumva ko izashyiramo imbaraga nyinshi biradusaba rero natwe abakinnyi bacu ko
bakanguka tukabashyiramo ishyaka ryo gutsinda match cyane cyane ko tuzaba dukenera niwacu gusa dufite akazi gakomeye muri iminsi ko gukora kugira ngo kubera ko abakinnyi bashyashya iyi match bo ntago bazayikena urumva nabo dusanzwe turi kumwe nabo nuragerageza rero muri iyi minsi nk'ibiri itatu isigaye turebe ko twakongera cyane ku kuri kubakinnyi b'imbere na Claude na Saba na Sarehe kugira ngo turebe ku rwego rwabo ruzamuka rujye hejuru twabonye opsiyo yuko Serumogo ashobora kuza agakina ku ruhande kuri karindwi cyangwa cumi na rimwe nabyo ko twabonye ari umuntu ushobora kuza kudufasha kandi ari umuntu ushobora gutanga impira myiza y'amasantre ashobora kubyara ibitego ndibaza ko ibyo byose tuzagenda tubikoraho kugira ngo turebe ko twabona amanota atatu kuri Espoir hanyuma kugira ngo abandi bashyashya bazaze batwunganira nabo basanga ari aho twari tumeze neza nibyo ariko ndibaza ko nituba dufite mediane imeze neza harimo Vensa ari umuntu uzadufasha mu rwego rwo kugarira ariko ikigaragara cyo nuko Derek na Mbogo bo bameze neza ariko tubane urumva we ntago tumufite ararwaye Fistowe n'umuntu mukuru no kugerageza kumuganiriza umuntu akashobora kuba afite utubazo undi muntu atamenya swatsi turi mu famiye cyangwa utundi ko ni umukinnyi mwiza yarabitweretse ariko ikigaragara cyo nuko ikigaragarira buri wese nuko urwego rwe ntago rushimishije muri iyi minsi birumvikana Isiaka avuye gukora ubukwe twari twaramuhaye akaruhuko birimo biraza gahoro nibaza ko rero muri iyi minsi nawe nakora ashobora kuzongera akaza akazamurwe. Murakoze.